Shuti muvandimwe kunda ijambo ry'Imana n'ibihangano by'indirimbo binyura kuyobokamana TV. Koze. Umumenya ndamesheje amahirwe yo guhorana nawe. Kukwiye turi kumwe. Banuje umutima. Bamfite amahoro yuzuye. Ukwango simande zose arandinze arandinze ntacyo nzaba murakoze cyane nitwa Mukazayire Merita ndi umuririmbyi nkuko babivuze ariko ahantu mvuka ni Gisenyi mvuka Gisenyi Rubavu kuri paruwasi ya Rubona ndi umuririmbyi muri korali yaho ya Hermoni murakoze cyane Mukazayire Emerita ni muntu ki? Mukazayire ni mama umudamu ufite abana babiri n'umugabo dutuye mu Gatsata. Ni Imana yaduhaye ubuturo bwacu niho tuba ubu ngubu. Ndi umuririmbyi wa korali Hermoni, ndi umuririmbyi wa korali Sayuni, ndi umuririmbyi njyenyine nabyo ndabishobora umuhanzi ku giti cyawe ndi umuhanzi nta kibazo no kubivuga Mukazayire ubundi wa umpano yo kuririmba yatangiye ute muri wowe watangiye kuririmba ryari wabikoze ryari mbese utubwire biografi yawe mu bijyanye no kuririmbira Imana byaje gute ese mu muryango wawe hari abantu baririmba byaturutse hehe muri makeye Imana yanjye yo kuririmba yatangiye kera kuva kera cyane ndi umwana mfite nk'imyaka 7 hari ndumva nibwo natangiye kuririmba ndazamuka mva mu bana ba Ecole de Dimanche njya muri korali y'urubyiruko yaho ngaho ibona yitwa Umucyo korali nyivamo njya muri Hermoni iranzamura mu by'ukuri najya ngeze urumva mbona ndi ku rwego rushimishije kandi rwose pe wow ukivuga Hermoni irakuzamura wijyamo gira akantu gatoya ku ndirimbo baba bakuziho cyane muri korali Hermoni natangiye hari umudamu bitaga Mudasi yego yari yitabye Imana maze kwitaba Imana nibwo nagiye muri Hermoni 2004 kuva 2004 bakora album ya mbere 2007 y'amashusho ya ingi y'amatunda izwiho ku ndirimbo y'amatunda irangije gusohoka ubwo nyine nibwo abantu bahise bamenya bahita bamenya Mukazayire uwo ari wese ni umuntu uba banyita amatunda yego amatunda kabisa nitwa amatunda ntabwo waducika rwose abadukurikiye benshi cyane tuba dufite abantu benshi badukurikiye utarigize akantu ukora ku matunda ngo twumve koko nyine niba ari ryajwi ry'umwimerere cyangwa ari wa wundi tujya tubona dore ko aricyo twakuzaniye ndaririmbaho yego hanyuma nivuge kuko cyane benshi nibyo bakunda yego yego Nihishe mu mahema y'umukunzi wanjye ateye ubwoba nk'igitero cy'ingabo ninyamibwa iruta abana inzovu bwihishe ubwanjye nzamugwa inyuma mu mutabu wa mu biti byo mu ishyamba ni ku mukunzi wanjye ameze mu bandi nicaye mu gicucu kenezerewe amatunda yararyoheye hanyuma ngiye kuvuga n'ikivugo gisoza iyi ndirimbo uwo ni Rutama rwateye intambwe batita Rigorigoti neza yagize ntari imitura ni umugabo iyo ni intwari idatsindwa ku rugamba ni umurwanizi w'abamwiringiye abamuhungiyo ntituzakorwa n'isoni arabyinirwa n'ababyeyi arabyinirwa n'abasore n'abakobwa arabyinirwa n'abasaza n'abakecuru Yesu umwana w'intama w'Imana nzamugwa inyuma ye amen uyu rero ni Mukazayire nyine azwi muri korali Hermoni ya ADEPR irubona akabazwi kandi no muri korali Sayuni harya muri Sayuni buriya uri dirigeante ni korali Sayuni nayigiyemo maze kuza i Kigali mageze mu by'ukuri kuri uriya mudugudu narahageze numva ndanezerewe kuko nari mbonye korali yisanzura nka Hermoni rero nubwo nahise nyijyamo ngezemo hashize umwaka umwe ndumva nyigiyemo nibwo nahise mba dirigeante
kugeza n'uyu munsi kawuririmbye ariko tukivuga kuri Korali Sayuni ariko amakuru abantu bavuga ndetse bakunda kubitubaza cyane abantu bavuga yuko Korali Sayuni ngo yaba yarakurikirise ikaba ndetse ngo inaguhemba amafaranga ku kwezi mu by'ukuri kuraho urwo rujijo murakoze cyane biranshimishije yego kuko ngewe nza ikigali abanje kuba hariya ku kinamba niho twabanje kuba nyuma tuza kwimuka tujya kuba mu cyahafi tugeze mu cyahafi rero nibwo nagiye gusengera kuri uriya mudugudu njyewe mbona ni korali nziza nk'uko nabivuze mbona mbega barashabutse ntabwo baririmba nk'abantu babandi ubona baririmba bahagaze baririmbye bararirimbye ariko cyumweru mbona ni herumoni ndavuga nagiye muri iyi korali rwose naba ngize ufite ikibazo nibwo nayigiyemo gutyo mu by'ukuri nta muntu yigeze ampamagara ngo ninze muri Sayuni n'ibyo bihembo bavuga nabyo rwose njyewe nkora umurimo w'Imana bisanzwe iby'ibihembo nabyo uko bihari hari amakorali menshi yagiye aza kundeba ngo ninjyewe bajye bampa amafaranga ariko ndavuga ni ikintu nahamagariwe ahari yenda ni hano ahangaha kuri uyu mudugudu niho hari umuhamagaro wanjye icyakora igihe cyo nikigera cyo kuhava nshobora kuhava ariko bitanurutse usibye kuba nkikubajije iki kibazo wowe nta muntu wari wigeze kikubwiraho cyangwa n'ubwa mbere bimaze benshi rwose bintera n'ikibazo mwumva bineye impfunwe kuba bavuga ngo nkora umurimo w'Imana ariko kandi nkanahembwa ku ruhande nta mushahara mfite yo nta mushahara murera n'ubuhe butumwa wagenera noneho bamwe mu baririmbyi bashaka gucuruza impano y'Imana yabahaye yo kumenya kuririmba bagashaka kubicuruza ngo amakorali abahembe ugasanga barava muri iyi barajya muri iyi babuze icyo bakora n'icyo bareka kubera umuhamagaro wo kuririmba bahawe n'Imana n'ubuhe butumwa mwabagenera nk'umubyeyi umuntu wese aba afite uko akora umuntu wese aba afite uko agendana n'Imana hari yenda babona ibyo ngibyo ari byo byabafasha mu buzima bwabo njyewe numva nta bintu byinshi nabivugaho ibyo ngibyo umuntu wese aba afite uko abana n'Imana ye ubwo rero niba babona ko ibyo ngibyo ari byo bibanyuze nabyo nyine bajye babikora njyewe nta kibazo mbibonamo ahongaho murakoze okay tukiza rero ku muhamagaro wo kuririmba muri Korali Herumoni muri Sayuni nga ubu none waje ngo muri kariyeri yo kuririmba ku giti cyawe byaba ari byo nabyo byaje ariko ntabwo bisobanuye ko ibyo kuririmba muri Korali nabiretse yego birumvikana byose biragendana kuko ni kenshi Imana yagiye imbwira ko izankorera indirimbo zanjye ngiye nyine burundu mvi ibyo nabyo biri mu masezerano biri gusohora n'ibindi byinshi byagiye bisohora ariko ibyo nabyo ni bimwe biri kugenda bisohora umaze gukora indirimbo zingahe urumva ufite iyihe ntego mu muziki wawe ku giti cyawe wo kuramya no guhimbaza Imana abantu bitega iki indirimbo esheshatu za audio ariko kandi hari n'indirimbo imwe natangiye gukorera amashusho indirimbo natangiriyeho ya mbere indirimbo nkunda cyane yitwa ngo iki yitwa nzayireba ndaririmba aho gatuye mu nzu cyane kabisa iyo umuntu ari mu isi aba afashe igiye mu ntambara kandi iminsi ye yose ni nk'iyo ukorera ibihembo niyo mpamvu inzira nyuramo nimara kugeragezwa nzavamo meze nk'izahabu nziza niyo mpamvu inzira nyuramo nimara kugeragezwa nzavamo meze nk'izahabu nziza niyo mpamvu inzira nyuramo nimara kugeragezwa nzavamo meze nk'izahabu nziza niyo mpamvu inzira nyuramo nimara kugeragezwa nzavamo meze nk'izahabu nziza bisa iyi nzira tunyuramo nitumara kutugerageza tuzavamo tumeze nk'izahabu nziza uyu mwaka uteganyamo ibihe bikorwa muri muziki y'Imbaza Imana ku giti cyawe ibyo ngibyo ntabwo ndabitegura kuko ibi bintu ni ibintu bisaba amafaranga ni ibintu bisaba ubushobozi ubwo rero ntabwo ndabitegura neza ariko igihe kizagera kuko
indirimbo zo ndacyakomeje kuzikora kubera ko ndazifite ni zanjye niyandikira na muntu nyandikira ndiyandikira ubwo rero ndumva ko kuzikora biranyorohera cyane dusoza rero niki wabwira abakunzi bawo hirya no hino ku isi mu Rwanda hari abantu benshi bagukurikiye hari n'abandi bazumva izi ndirimbo zawe dusoza niki nubuhe butumwa wabagenera ubutumwa nabaha abantu bakurikiye izi ndirimbo bakajya bumva amagambo ijwi gusa yego hari abantu bakunda bitandukanye hari ukundi ijwi hari ukundi umuziki uri mu ndirimbo hari n'utegera amatwi amagambo arimo ariko ikintu mbasaba ni ugutegera amatwi amagambo ari muri izi ndirimbo kugira ngo barusheho gusobanukirwa ese uyu muntu yashatse kutubwira iki se uyu muririmbyi yashatse kutwigisha iki ndumva rero ari ibyo ngibyo nababwira bakurikire cyane amagambo arimo babashe kumva ubutumwa bwiza buri mu ndirimbo Okay, murakoze cyane rero kuba mwatwitabye mukemera kuganira natwe. Ndumva imba mutima zanyu zose mubashije kuvuga icyari kibari ku mutima. Asante sana. Shuti muvandimwe kunda ijambo ry'Imana n'ibihangano by'indirimbo binyura kuyoboka Imana TV.